Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Ebenezer, karibu dusenge. Amen, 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 tamba. Mana we, mana we, mana we. Hallelujah. Shimwa mana. Hallelujah. Amen, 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 amen. Urimana nyamana, urimana nyamana, haye urimana nyamana, ikomeye urimana nyamana, urimana nyamana, urimana nyamana, hayo urimana nyamana, urimana nyamana we. Urimana nyamana. Hallelujah, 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 hallelujah. Shimwa mana we, shimwa mana we, uduhaye gusoza ukwezi. Shimwa mana we, uduhaye kubyuka amahoro. Shimwa mana we, uduhaye ubuzima. Shimwa mana we, yo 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 yo. Hallelujah. Urimana nyamana, urimana nyamana, urimana nyamana, itabesha. Urimana nyamana, ntacyo warabikoze, warabikoze. Haleluya. Urimana nyamana. Amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Nta kiza nko kuzinduka ukabyinira Imana, ugataramira Imana, ugashyira Yesu hejuru, ugashyira Imana yacu hejuru. Haleluya. Kadusome ijambo ry'Imana, Itangiriro igice cya 41 umurongo wa 14 kugera ku wa 16. Haravuga ngo maze Farawo ahamagaza Yosefu, bamuhubura mu nzu y'imbohe, ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjira aho Farawo ari. Farawo abwira Yosefu ati, narose none ntawe ushobora kubisobanura. Numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye. Yosefu asubiza Farawo ati, sinjye, Imana niyo iri busubize Farawo amagambo y'amahoro. Yesu ahabwa icyubahiro. Ndagira ngo uyu mwanya twisengere, turacyari gusenga amasengesho yo kubohoka. Hanyuma dufite ijambo twatangiranye, nubwo turi busengere muri hano mu Itangiriro 41 umurongo wa 14 kugera ku wa 16, ariko dufite ijambo ry'ifatizo riri muri Zaburi 105 umurongo wa 20. Zaburi 105 umurongo wa 20. Umwami yaratumye, baramubohora, umutegeka w'amahanga yaramurekuye. Umwami yatumye. Urabona na hano kwa Yosefu, naho Farawo niwe uvuze ngo nibakure Yosefu muri ngereza. Umwami yatumye. Twebwe umwami wacu ntago ari Farawo.
mu gihe cya Yosefu yari Farawo, yari we mwami areba, yari we bari bari kumwe, ariko twebwe umwami wacu ni Yesu Kristo yatumye. Haleluya. Ahamagaza Yosefu, umwami araguhamagaje, bamuhubura mu nzu y'imbohe. Reka dusenge twikure mu nzu zose z'imbohe, aho batuboheye, aho batuboheye, ahantu hose twari tuboheye, turagisengera mu kanya, twikureyo, tuveyo, kuko umwami yategetse ngo tuvemo tubohoke, kandi yategetse tuve mu nzu y'imbohe, yategetse, yatanze itegeko. Haleluya. Ngo ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjira aho Farawo ari. Ni ukuvuga ngo ariyogoshesha asa neza. Uzi umuntu uri muri gereza kunda bameze, imisatsi, inzara se, imyenda, ko asohoka agacya akamera neza, akajya kureba umwami asa neza. Haleluya. Imana ishimwe. Nuko tuzi amateka ya za gereza ko ari ahantu habi, hasa nabi, hatameze neza cyane. Nta kiza cya gereza rero, nta kiza nako cyo kujya mu nzu y'imbohe. Mu izina rya Yesu. Ngo ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjira aho Farawo ari. Ariyogoshesha ni igihe cyo kwivanaho ibitari byo, ibyatumezeho, ibyadushibukiyeho, kubera ko turi mu gihe cyo kugeragezwa. Hari ibyo twemera bigashibuka bikamera. Hari umva, twiyogoshesha mu mwuka no mu mubiri, twiyogosheshe, twambara indi myenda, twambara imyambaro yo gukiranuka, twambara imyambaro ikwiriye, twambara imyambaro ihesheje Imana icyubahiro. Ngo yambara indi myenda, yinjira aho Farawo ari. None uyu niba ari Yosefu, yaratinye Farawo kwinjirana imyenda isa nabi cyangwa se imeze nabi. Twebwe Imana yacu nitwagenda twambaye neza, dusa neza, twihannye, dutunganye, tukabona gusenga. Haleluya. Ibyo ndabizeye muri kubikora, kwihana, gusenga, kuramya Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo yinjira aho Farawo ari. Farawo nawe baramubonye. Farawo aramubwira ati, Yosefu, narose none nawe ushobora kubisobanura. Numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye. Ni ukuvuga ngo Yosefu yari afite impano yo gusobanurira inzozi bamurotoreye. Hari n'umuntu ushobora gusobanura inzozi ukaza ukamubwira ngo narose, ntumubwire inzozi izo arizo, inzozi akazihishukirwa nk'uko wazirose kandi akanazirotora. Impano ni nyinshi. Uyu munsi kandi turanasengera impano zacu. Iyo mpano ikurimo, niba ari impano y'urukundo, niba ari impano y'ubwenge, niba ari impano yo gufasha abandi, niba ari impano yo kwerekwa, niba ari impano yo guhanura, izo mpano zirasengerwa. Haleluya. Yosefu asubiza Farawo ati, sinjye, Imana niyo iri busubize Farawo amagambo meza y'amahoro. Imana ishimwe. Imana niyo iri busubize amagambo meza y'amahoro Farawo. Impano zacu turazisengera, tujye tubwire Yesu adutyaze kubw'ubuntu bw'Igorogota. Kandi bikimeze gutyo, mu izina rya Yesu Kristo, nyir'imbabazi n'ubuntu, agende arenganura buri wese aho yagizwe imbohe nta cyaha, aho yagizwe imbohe mu mwuka no mu mubiri, ahantu hose hari ukubohwa, havemo mu izina rya Yesu. Haleluya. Umwami ashimwe. Ahantu hose twari tuboheye, tuveyo, tuveyo, dusohokeyo mu izina rya Yesu. Yesu wakoze, turagushimiye iki gitondo, tugushimiye ubuntu bwo kubaho. Mana itanga ubuzima ni wowe, Mana ivuga ngo turame ni wowe, kandi ukabishyigikira. Mana ivuga ngo tugirirwe neza ni wowe, tukagirirwa neza. Yesu we, ndagushima Mana, ndagushima Mana. Haleluya. Nyiringabo,
ndagushimira umunsi, ubuntu bw'umunsi, ubuntu bwo kubaho, ineza yawe mwami, ndagushimira ibitangaza byawe, ndagushimira kuba tukiriho uyu munsi urawuduhaye. Nyemerera uganze, nyemerera utegekeremo, tubohore muri ahantu twari tuboheye mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Yesu, aho twari turi imbohe udukureyo, aho twari tubereye imbohe ku biti udukureyo, mu bantu, mu nzobo, ahantu hose twari tuboheye udukureyo mu izina rya Yesu, kubw'imbaraga zawe, kubw'icyubahiro cyawe, bwo kunesha kwawe mwami, kubwo gukora kwawe, kubw'icyubahiro cyawe Yesu Kristo, kubw'imbabazi zawe mwami. Haleluya, haleluya. Farawo abwira Yozefu ati none ntawe ushobora narose, none ntawe ushobora kuzisobanura impano yo kurota. Yo Yesu, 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 Yesu Kristo, ganza, ganza, ganza cyane muri uyu munsi. Tegeka cyane, byose birakumvira. Tegeka, ijambo ryawe rimwe gusa rirakuraho byose. Yesu ndaguhimbaje, Yesu ndakwamamaje, Yesu ndagushimiye, Yesu ugira neza, Yesu uri mwiza, Yesu Kristo. Oh, haleluya, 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 haleluya. Shimwa mwami, shimwa Mesi, shimwa Papa. Haleluya, haleluya. Shimwa Gitare, shimwa Mucunguzi, shimwa Mwami w'abami, shimwe Beneza, ni wowe byirato byacu. Turaje ngo tubohore, dukure mu nzu z'imbohe. Hari aho twari tuboheye mu bibazo, hari aho twari tuboheye mu butindi, hari aho twari tuboheye mu kutamenya Imana, hari aho twari tuboheye mu kunanizwa, hari aho twari tuboheye. Tubohore, bohora ingo zacu nazo, hari aho zari ziboheye, kuko twakugiriyeho umugisha uzibohore. Babohore Yesu, babohore urukundo rwawe n'impuhwe zawe n'imbabazi zawe. Babohore Mwami w'abami, bohora umuntu wese twateranye, mubohore Mwami, mubohore Yesu, mubohore aho cyari kimuboshye cyose, aho yari ari imbohe, aho yari ari imbohe hose, hafi na kure, mu izina rya Yesu biveho. Ntabwo twebwe tuba imbohe bakwemeye Yesu, ntabwo tuba imbohe y'abantu, ntabwo tuba imbohe y'ibihe, ntabwo tuba imbohe, ntabwo tuba imbohe, mu izina rya Yesu Kristo. Yesu, turiyambura ubushwambagara bwo mu nzu y'imbohe, turiyambura ubushwambagara bwari buri mu mitwe yacu, igihimba, amaguru n'amaboko. Ubushwambagara bwose buveho, buveho, dutunganirwe, buveho, tugubwe neza, buveho, tumererwe neza, mu izina rya Yesu Kristo, kubw'icyubahiro cyawe. Oh, haleluya. Himbazwa Mwami, himbazwa Mwami, himbazwa Mwami, amamara Mwami. Yesu, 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 Yesu. Ndasenze impano zacu z'icyazi, kangura impano zacu Mwami. Abarota, buri wese impano afite, buri wese impano afite Mwami. Suka mu mavuta, impano yozwe n'umuriro w'umwuka w'Imana. Impano zacu turazogesheje amaraso ya Yesu, impano z'urukundo, impano z'ibikorwa bitandukanye Mwami wadusizemo, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, ububasha bwa Yesu. Haleluya, haleluya. Tubohore, tubohore Mwami, mu bihe, tubohore mu kirere, tubohore mu bantu, tubohore mu butaka, tubohore hafi na kure, tubohore Yesu. Amateka yacu yabohore, ingo zacu tuzibohore, ubuzima bwacu n'ububohore. Tubohore, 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 tubohore ku mateka mabi, tubohore mu byashize, twe kuguma mu byashize, mu izina rya Yesu. Ahubwo turebe imbere aho tujyana, turebe ibyiza byaho tujyana, turebe ubuntu bwawe Mwami, aho ushaka kutugeza. Erega ni heza, kuko dufitiye imigambi myiza, si mibi. Erega ibyo ugambiriye kutugirira ni byiza, si bibi. Erega Uwiteka ni wowe ukomeye, ni wowe ukomeye, ni wowe ubashije,
niwe watugirira neza. Uyu mwanya uganze mwami, uganze, suka amavuta mu mpano zacu, mu mpano ziri mu bana bacu, turazisengeye tuzinitse mu maraso ya Yesu. Izi mpano mwami, sukamo umuriro wawe, sukamo umuriro, zake bana bacu, sukamo Yesu, kukubaha, kukumvira. Bana bacu bazigishwa nawe kandi bazagira amahoro masa, bagira amahoro masa, bagira amahoro masa. Ubiyigishirize Mana, ubiyigishirize, ubagirire neza mu izina rya Yesu. Utubohorere n'abacu mwami, udukure aho twari turi mu nzu z'imbohe, utuvaneyo n'abacu bose n'ibizacu, nk'uko Petero yavuye muri gereza avamo amahoro mu nzu y'imbohe, avamo gushima. natwe tuvemo tugushima, tuvemo tukuneza, tuvemo mwami mu mahoro yawe. Urakoze Yesu, singizwe. Uwiteka niwe Imana, Uwiteka niwe ugira neza, ugira neza bugacya bukira. Ndagushimiye Mana, ndagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Urakoze Yesu, komeza uganze, gumye udutyaze mu mwuka, gumye utubohore, gumye utumurikire, gumye utwiyereke, gumye uvuge turumva mwami, gumye utubambire amahema, gumye udukorere hafi nakuru, ukore mwami. Haleluya, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Haleluya, umunsi mwatuyeho umugisha, ndahanura ngo tubere umugisha mu nzira zacu zose, mu bikorwa byacu byose. Tuminjagiyemo amaraso ya Yesu, buri kintu cyose cyari kiboheyemo kivemo, impagarara zose z'umunsi zivemo, kibi cyose kivemo, tugende twidegembya. Urakoze Yesu, kare widuhesheje, izina ryawe ryubahwe. Amen. Ndabibutsa, niba ari ubwa mbere ukore subscribe kandi ntimubajye gukora share. Shalom.